Muribuka ya foto y'imodoka baherutse gupostinga ngo tayari icyamamare cyayegejeje Kigali? Reka nze mbihera ukuri. Ngira ngo mwese nk'uko mubizi, ushobora gufata ifoto ukayikorera upload kuri Google Search, ugakora icyitwa reverse picture Google Search, igahita ikwereka location n'uwafashe iyo foto. Nyuma yo kwifashisha ya foto rero, twese tuvumbura ikinyoma cya mbere. Papa, iriya ni ifoto bivaniye online. Ihabwa icya kabiri, iriya modoka si Brabus, ahubwo ni Mercedes isanzwe G Class. Ubwo nyine hakazamo ka kabazo ko utamenya gutandukanya Mercedes Benz G Class isanzwe na Brabus. Nyuma yo gukora location neza, twasanze ko iyo foto yafatiwe mu iduka ricuruza imodoka ryitwa VIP Motors riherereye Dubai. Nyarukira Instagram, nsanga koko VIP Motors iherereye Dubai, no muri bio yabo barabisobanura neza. Kwitegereza neza, nsanga ku itariki 16 z'uku kwezi bapostinze ko ino modoka ikiri mu iduka ryabo. Kugira ngo nkore confirmation, mpita njya kuri website yabo muri inventory. Ndebye neza, nsanga aka kanya iyo modoka iracyarimo gucuruzwa, n'aka kanya nta muntu wigeze ayigura. Inkundo zikiri nshya zirasetsa buriya bya hatari. Hari n'igihe ujya kubona ukabona umuhungu cyangwa umukobwa atangiye mugenzi we, kuko ejo wenda babwiranye ko bakundana, cyangwa se wenda hashize icyumweru babwiranye ko bakundana, ukajya kubona ukabona undi atangiye undi ngo "Nice to see you online." Ese mwe murabona binezekeje mwabimbwa? Ikindi kibazo mfite kukubaza, wenda hari n'abakibaza, kuvuka kwawe wavutse uvuga gutyo, ufite ijwi riremereye? Hari umuntu uvuka avuga? Ngo tayari, ngo nyuma y'uko iminwa ya Shadibu tuyikuruye abanyarwanda bose birebera, ngo ubu ngubu dufite indi target, ariko ngo ino target ishobora kugora, ngo it's almost like a mission impossible kabisa. Twagiye. Abakobwa bakaze mu Rwanda, Shadibu we namurangije. Nkubita kabizi usha Shadibu shayewe ntazawusimbura. Shadibu we bana we, kabizi koko Shadibu we bana we, Yesu Kristo. Nsigaye ndita Knowless ba Knowless namubonye ku mafoto, ntabwo ndamubona imbona nkubona. Knowless ngiye kumwiga ubwo nasomye Shadibu, ngiye guhiga na Knowless sha. Niwe usigaye. Abakobwa rwose bagerageze ujye ugura agakariso keza k'umweru k'akawayiti, niko gatera apeti mu gitanda nangwa se mu buriri. Wambaye ikariso y'ingwe koko mwagiye muri viziyo. Umukobwa nzongera gufata yambaye ikariso y'ingwe ntabwo nzamutereta, nta n'igihumbi nzamuha. Yakange reka nkushimire kuko kiriya kintu cya kingwe ni ukuri watumye abakobwa benshi bazicikaho. Iyo niyo observation yanjye. Urabona ko zashize. Ebana abakobwa ndangiye mure n'abakobwa bita basha mwaduteje yaka hatuma twivira ku myambaro yacu. Aho ngewe kari akantu ngewe nakavuze nyine ni bya bindi byanjye, ariko nakubwiye imvu ntabwo zikiboneka cyane, barazijugunya. Ubanza no mu maduka hari n'abazigendanaga hano mu mihanda bagenda bazicuruza, ariko abenshi bazivuye. Ababyeyi mugerageze kureba abana banyu neza. Nubona umwana atangiye kuzana utuntu tw'utumwire, iyo ni gripe, jya kuri farumasi. Ariko narumiwe. Farumasi mva ngo farumasi nayo imaze kwibagirwa igifaransa. Wambwa farumasi se ni formation wanjangwe we farumasi siko byari bincitse bana ngo farumasi. Yesu farumasi, jya kuri farumasi ugura umwana utunini twa gripe, siko abantu baraza kunseka. Farumasi ngo ni farumasi. Ariko abantu benshi kajya kabacanga ako kantu. Hari abantu batazi kuvuga ngo farumasi ngo ni farumasi. Groupe y'amaraso uzi ni y'amaraso ni ukuyifata neza. Yamaze kwiheba rwose sinzi uko bimeze. Amaraso yawe akagenda neza. Groupe z'amaraso Croix Rouge. Yesu Groupe y'amaraso nzi ni J. Yesu we. Groupe z'amaraso ni A na B na C. Groupe y'amaraso yanjye ni H. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Aha. Allo? Oui. Aramutse neza. Mwaramutse? Ikaze ku murongo wa MTN, murimo muravugana Iradukunda Clarisse. Nande? Iradukunda Clarisse akaba ari umukozi wa MTN service na Nyarutarama uguhamagaye. Turimo turavugana nande? Muri MTN baba bafite nimero z'umuntu, baba bafite n'amazina mukabyanditseho. Birebe muri system urabibona amazina yanjye. Ariko iyo tuguhamagaye ugomba kutwibwira, natwe tuba tukwibwiye. Reba muri system zawe ureba amazina. Ntabwo tuba tuguhamagaye tuyobewe izina ryawe. None urambaza iki amazina y'iki ko ufite ntuza ufite system urabaza iki amazina? Konti yanyu turayahagaritse ndumva. Hagarika komba urahagarika wowe ufite urawe mabya yaso. Yesu! Muzatugana kuri senta tubafashe mwangegera. Wambwa wangegera uzadusanga kuri senta tugufashe. Isambo gusa. Clarisse mabya ya nyoko. Hejuru wambaye iriye bara. Biterwa n'urireba. Yesu! Kuri nge waryambaye nge ndariza ahubwo urabona ari irihe. Yesu we! Ndakubajije ngo hejuru wambaye irihe bara. Niba ko kuri izi ritubwiye. Urabona natari ubururu se. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Nge nabyutse nambara ubururu. Ku maguru urabona ko hari umukara. Yesu! Ahandi hantu wambaye umuntu atabonesha amaso, uhambaye irihe bara? Ubwo sawa umuntu atabona yabyirwa n'iki niba hambaye. Ahatabona nyine nta hatabona. Nta nushinzwe kuhamenya burya. Yesu we! Uzirinde kujya umenye ibitagaragara, ujye ureba ibigaragara. Umva pe nyine nta kuntu niba uri butahe saa 10 nta kuntu wancaho hano shabe basi tugakora kamwe nukuri ndahita naha pe nawe utahe. Umva nukuri ndikumva nyine wajya wankongeje, ndikumva nyine mbishaka byatari nawe urabyumva, uri kumva cyane nyine ntago nari mbirutse none ndumva ewana umwota ari umwoto nyine. Mbwira niba biri bukunde ugacangaho tugakora kamwe then tugahita dutaha, cyangwa niba bidakunda nitahire hakiri kare. Ndangije mitanza nyine nkore kuri nkuru yari ishyushyira zahani mu butare ngaho nanjye ko ntari mpari byanteye ubwoba. Birirwa badukatana mu bumodoka. Narahageze Vidi Frank ahita avuga ngo atabuze yakagukora interview. Ndakubwiye icyo gihe bwiraga dukoze interview nka 30. Ninde uciyeho ni keza naka. Cyangwa kuki wavuye muri wasenye muri aho. Byari bishyushye kabisa. Muri biriya bihe mwakoraga ama interview menshi. Icyo gihe nari narananiwe kuba. Yajyaga kuza iwanjye wambaye condition ngo wibeshye ngo ukoranye interview nawe ngo nasige. Ngo ngayasya ngo ndabizi bafite ishyari ngo aratasenya content yacu. Reka niko byari bimeze. Niko byari bimeze, byari bishyushye. Niba wahoraga bakubuzaga kuza ku iwanjye ngo udakore interview. Ariko mana. Ngaho kwa Emi ngaho ducano ntazi. Ahubwo twari kuzakora n'impanuka ukuntu ngo narapfuye twiriwe dukata imihanda yose za Nyamirambo, ngo bagiye ngo kwa papa wa Yaka, ngo twagiye Gicumbi, ngo twagiye kureba ngo niba ari ako we muntu ikibazo ese byari by'umuntu cyangwa byose byari by'amacano menshi, ni umuntu umwe abikora. Oya yari amacano menshi mbese nk'uko uza kwa Janvier. Nanjye se hari umuntu wese kumbwira ngo anyishyure amafaranga ngo njye gusura. Ni muntu hari indi bateguye ngo bazi gutegura, hari indi bateguye ngo ngiye muri Amerika bazana n'ibikapu ndikorera ngo nagiye. Yaka mwakunze Kipuziguru byari bikize ibyo uri kureba Janvier Masi ndi kureba Kipuziguru muri Amerika abantu bari banyiteguye ngo ndaje ngo abafana banjye bana ku kibuga cy'indege ngo bameze gutya bazi ngo naje. Yago baneshaga umutwe abantu muri inkuru yose babaga bari kumamagara, sinzi uko byateguwe. Abatipe barateguraga kabisa. Ngira njya kuva telefone zahamagaye. Ase no se yaka wakutamuherekeye ko agiye ko tutakubonye kandi yakaturi kuvugana. Ngo nyamara yakagiye ngo muri Amerika. Mbega kote. Nkatamuhamagara. Yakuriye ngo ndi ku Gisozi. Ntago ari ubugoryi. Abantu twarababeshye. Ako ya kane hiti. Twabeshye abantu. Yago yakasuye Musanze. Cyakora Imana itubabarire rwose.